agacupa keza gacupa kari ndekura nayenjye iwanjye ndagarutse nyine ndashaka kwisubira iyo ngiye mu kabari mbona uducupa tuteretse ngagenda baririmba ngo dusambane agacupa keza ariko iwanjye nahageze nitegereje ahaniwe ahaniwe ariko ndabona bameze nka yagezaga neza uranywa imiti byingurajya nyirakarane nyirakarane Inzira ni karibu. ni karibu Hako kubera iki ukunda gusinda cyane? mama gusinya Ukunda gusinda, urasinda cyane rwose mama ntabwo nabyemera rwose. Sibyo? Oya ibyunywa nkeya ibyunywa nkeya. Oya ibyo ugabanya agacupa mama ibyunywa gakeya kayingane kareka kugusindisha. Oya si byose si byo mama nanjye ntabwo nabyemera. Icara hariya tuganire. Icara hariya tuganire. Oya none se suri mama wambyaye niba narakubyaye ugomba kunyura kuvuye muri nyine nawe ntukajya unywa ngo usinde ujye unywa dukeya. Sibyo ujye unywa dukeya. Oya gabanya rwose nuko zana ngufashe ngufashe nase ndebe konde ugende kubimenaho. Oya ntabwo ari byo rwose ntabwo ibiki tujya tubirya n'ibiki bateze agombaga guteza bureti n'ibiki bateze none se uri kureba wari ibiki n'ibiki ati ntabwo tujya tubirya izarihe iso yagiye ntawe uhari nawe arihe yagiye nawe yagiye kumva aha yagiye se nimba kumanyire yarabinyigishije. Oya ni wowe wabizanye mama ajya kwicara agenda ngo nawe wicare hariya tuganire rwose mama kunywa oya ujya unywa dukeya jewe umwana bakazihamagarira mama kunywa iso papa yanjye ntawe uhari nawe none se si wowe ubundi wamujyanye mu kabari niwe wamujyanye ngo reba ibintu ukoze rwose reba ibintu ukoze ubundi mwagiye munywa nkeya ukuntu twagiye kandi mama murigenza ni ukuri reba ibintu mudukoreye reba ibintu mukoze barabwiye ko abana muzajya mwamara ababyeyi ntabwo ari ibyo ntabwo ari iby'ibintu reba ibintu dukoreye reba ibintu ukoze uratwohagiye reka ngenda kwereka nawe sohoke na dore narazi ubu ngomba gukora icyo nshaka ni iwanjye amashyange wese yantegeka iyi ni wayini ariko rwose
Wanyongera nkumva ndirenganyiriza ujya abana. kuryama zibanza zigushiremo. Ndirenganyiriza abana. Genda uryame, jya kuryama Rimwe na rimwe hari igihe ndirenganyiriza abana ngasanga ndanywa ngomba kunywa. Uri rumwe Ngomba kunywa. Iwacu navutse banywa n'ubu baranywa. niba babikwigishije. Nanjye ndanywa, nashatse n'umugabo umwe we angegeraho. Nashatse n'umugabo umwe aragenda nkagenda. Ariko mujye munywa duke. Dunywa duke. Mujye munywa duke. Waratutugurira. Mujye munywa duke. Uratutugurira. Nese ubundi sinjye mba nabaguriye, ninjye mba nabaguriye. Ntabwo nyuje amafaranga, nundusha amafaranga. Ubu wakorobye? Sinagwaye amafaranga igihumbi ngo ujye. Ariko uranywa ugasinda. Ubundi ni bande baguriye? Wakorobye. Waguriwe n'abandi. Waguriwe n'abandi ko nakuguriye. Ubu wakorobye. Wakorobye. Ubundi wakorobye. ubundi si wowe handi. Uyu muziki wawe umeze ubu Nose ibi bitambara reba none se ngiki sicyo mwanguriye. icyara kinguriye we Dore congo wambaye n'iy'ubwenge. Ni ubwenge kabisa. naziguze muri murikagurisha. Uri murikagurisha ryabaye nagujije Nta akasi kakandi naguhaye. Ni kakandi naguhaye. zizi tega amatwi wongera urujwi rwawe rutajya rukumva. Banza ujye kuryama rwose, ujya kuryama uruhuke uruhure ubwonko. nabuze cyane. Ruhura ubwonko rwose. Ibi ni ibiki mwangiza ntabwo njya nk'amashyuza. Ibi ni amashyuza. Iwanjye sinjya nk'amashyuza. Iwanjye utega amatwi uyu munsi jyewe ngo gahiye. Agahiye amashyuza ibi ni ibiki ibi. Jyana unzanire izindi nzoga n'inywera. Reka njyewe sinjya nkorana n'inzoga shwi. Nutajya kuzizana ndazi. Nazo nzanye. Genda uzana akandi. Nazo nzanye rwose. Izo naza turahangana. Nazo nzanye. Nzajya ngenda nawe akagenda. Nese si wowe wamujyanye, ni wowe wamujyanye rwose. Ni uburinganire. Ni uburinganire. Ni uburinganire. Ni uburinganire. Reka. Agende nanjye njyana. Ntabwo ari ibyo. Hanyuma Imana izangirira ubuntu mbivemo nanjye urugo rwanjye rwiteho. Tugomba kugusengera ukabivamo. Muzansengera nkawe wowe. Tuzagusengera bivemo rwose. Tuzagusengera. Imana yacu kera yitwaga Ryangombe. Urayizi se wagashenzi we? Imana yacu kera yitwaga Zibiramo numve uzi no kubivuga. Ntabyo nzi no kubivuga ntabwo nabishobora. Inzoga zihazane yitwaga zegereje banze igiye kuryama rwose. Ujya kuryama zibanze. Yitwaga Imana y'Abanyarwanda yitwaga Ryangombe. Ryangombe rero uyu munsi abasokuruza bacu baracyamuvuga. Iyo Mana uvuga gusenga ni Ryangombe yampaye akayoga. None se iyo Mana uvuga y'abazungu, iyo Mana ivuga y'abazungu, abazungu ntabwo uzi ibyo badukoreye. Ujya wiga amateka muri za mama waraye. Dore koronera bamara n'umutayirinde. Twese ahubwo wowe ujya mu kabari ukanywa ugasinda. Uzagende ntuzayituzanire. Jewe nubwo
mba ngenda ubundi ubwo ntayo ufite njyewe nta ngenda mfite agaciro oya genda ntuzatuzanire korona mu baduhaye rugo ijambo turabyanze noneho niwongera gusohoka muri uru rugo uzagenda ugiye yaduhaye ijambo akaginga we ijambo turarifite kuko urarifite ibikobwa by'ubu nyirakarani kandi wowe nutarega ibi bindi niba bizatekera umugore ntibyagiye nagutoye nyirakarani uba wabihashye ukabizana rero ugomba no kubirya ibintu babigaburira gutya nubirya uvuye no kunywa ku gacupa nibyo biragukomeza naryamye imana yanyu imana y'abazungu amateka urayazi sha urayazi uyazi yose muragenda ngo mwarize z'ubu uwakubaza nayo bamusobanurira wanjishowe mwizi nzoga gusa mwebwe mwizi nzoga ariko ubundi ninde wakubwiye ko iwacu tujya tuvugirwamo agakobwa we iwacu ntabwo tuvugirwamo ntabwo muvugirwamo ntabwo tugira gute ntimujya muvugirwamo ntabwo tuvugirwamo bisubiramo ntabwo tuvugirwamo ceceka umubyeyi akubwire wumvise aseka gusa byenda byumva impamvu mutajya mwumva ni uko ubuntu urabubwira mugaseba agashinya kadaze ko hasetse abambanjirije ariko rimwe na rimwe bana banjye ibyo muvuga ndabyumva arifuza kuzazivamo izi mpenya rwose ibi ngibi nabyo ni iby'abazungu kandi abazungu usibye ko byangomba azabahindura uzabivamo rwose ni byiza kubivamo nanjye mba umuntu muzima nita ku bana nite ku rugo umugabo wanjye ntaza nk'uko nyine nawe urabyumva uzabivemo ariko ubu ngiye kubireka ngiye kubivamo bivemo nyuma y'akababazi ikizakurikiraho ni kimwe nzamwigisha nawe agira ati abivemo dukore twiteze imbere dore ibyo twari dufite byose nanjye nzabafasha rwose nzabafasha ubu ngubu ntabwo zakatembagara abonye nanjye ngatembagara none nagundiraga abananjye nakundi twabigira twasanze buriya uzi impamvu izi nzoga tutazireka urabizi neza wagakobwa bwawe nyirakarane ntabwo se twatojwe n'abakurambere bacu izina rya Yesu ahubwo turabirukana ahubwo turabirukana twari dufite urutoki twakamiraga dufite inka dufite ibintu byose twahoze banywa inzoga natwe uyu munsi turaziha mbese agakobwa nyirakarane kandi bazakura icyizere ababyeyi bawe inzoga mu izina rya Yesu ndabasenga aho Yesu uramuzi ndamuzi umuzi ufite imisatsi y'abazungu ndamuzi uzi ibyo yakoze yazagarutse ku isi tukamwereka ndamuzi uwo muntu uvuga ngo yewe jya mwana wa sultani mwana wa sultani njyewe mwana wa sultani njyewe sultani yari umugabo wagiye unywa neza ubundi ukareka gusinda ariko
ubanza urukweto rwanjye rundi ndabona bambaye inkweto zidasa se kandi ibyo byaje ryari ubu sinabuze aho ndaruraruriye mu kabari twese tuba twasize nkajya kwambara urwanya nkagenda ngira ngo ariko nabyo ndawe uzi birambuza kugenda bimbise rwose ubwo si byari nujya nawe mu muhanda wanjye ntabwo ndamubwira ibyo ni ibiki wambaye koranya abonye utundi tukazi ibintu bidasa ubwo se ubundi uracaye yewe se ndi wanjye nawe unegeka ziba rero se noneho nusubira kunywa uzajyana ejo nisubira kunywa mba rero nkubwire wa gakobwa we ubu ngubu ngiye kukwereka inyama uko inyama nako intama zambarwa ngiye kukwereka ko iwacu batabyaye ikigoryi genda reka kumajyaho rwose ujye unywa nkeya ujye unywa nkeya ngwino hano ahubwo tugende rwose ubivemo rwose ibyo kurwana icara hariya zibanze zigushiraho tuganire njye ntwara neza mwana ni ukuri eraga ndakubaha rwose